Ibihe byiza cyane mwe mukomeje gukurikira channel yacu. Twizere ko mukomeje kumera neza aho muherereye hose. Twizere ko mukomeje kugira intangiriro nziza z'ukwezi kwa gatandatu umwaka twamaze kugeramo hagati. Twizere ko rero aho muherereye hose mu nce zitandukanye agashahara kamaze kubageraho. By the way, twizere ko mumeze neza cyane. Iyi rero ni channel yitwa Discovery Magic igiye kujya ibagezaho amakuru ya sport kanye trends muri sporo ndetse na updates ibiba bigezweho muri sporo muri rusange kamuzaje mubana rero nange tuyizere mubaraka nk'ibisanzwe akaba ari nge tugiye kujya tubana amakuru rero agezweho cyase ari trendy ni ikipe ya Rayon Sport Football Club igiye gukina umukino wa nyuma wa sezon ikipe ya APR Football Club akaba ari umukino w'igikombe cy'amahoro ni finali y'igikombe cy'amahoro Rayon Sport yamaze kubona itike isohoka muri CAF Confederation Cup murabizi ko amategeko muri Ferwafa yamaze guhinduka ubu ngubu ikipe yatwaye championa ndetse igakina na finali y'igikombe cy'amahoro iyo igitwaye ubwo ikipe yatsindiwe kuri finali niyo isohoka bivuze ko igikombe cy'amahoro aricyo kizajya gitanga itike direct ijya muri CAF Confederation Cup bivuze ko rero ubwo APR yamaze gutwara igikombe cya championa ikaba iri no kuri finali ya Peace Cup cyase y'igikombe amahoro ubwo ikipe bazahura niyo izasohoka muri CAF Confederation Cup ari nayo nyine Rayon Sport muri Rayon Sport rero build up y'uyu mukino ntabwo imeze neza cyane ni ibintu byatangiye ku munsi wo kwa kabiri bivugwa ko ikipe ya Rayon Sport yanze gukora imyitozo ariko biza kurangira abakinnyi bakoze imyitozo ndetse na president wa ekipe aravuga ati abantu barimo gukwiza ibihuha bihangane rwose ekipe iri mu myitozo muri kubibona ariko inkuru yari ihari nuko abakinnyi bari bavuze ati nta kibazo turi buze gukora imyitozo ariko ntabwo tuzahirahira duhaguruka i Kigali twerekeza ihuye ngo tujye gukina umukino na APR kubera yuko muturimo birarane by'ukwezi kwa kane tayari ubu twamaze kugera mu kwezi kwa gatandatu hanyuma rero abakinnyi bamwe baza no kwemera no kujya ihuye baravuga bati ntacyo dushobora no kujya ariko ntago tuzakandagira mu kibuga kuri uriya munsi tutabaje guhabwa amafaranga yacu ibi rero byaje kuba ikintu gikomeye muri Rayon Sport biza guteza saga abayobozi bashaka amafaranga ndetse ku munsi wejo president wa Rayon Sport yaje kubona na miliyoni 3 z'amafaranga y'u Rwanda ayaha SCG wa Rayon Sport ubwo ni secrétaire général namenye Patrick ayashyira abakinnyi aravuga ati mwe mufashe miliyoni 3 muzigabane ntabwo ari imishahara yanyu tubahaye ahubwo naka motivation naga prime mwe muyagabanye buri mukinnyi afata ibihumbi 100 hanyuma mwe mugiyihuye amafaranga yanyu muzayahabwa abakinnyi rero bamwe baravuze bati ntacyo reka tugende ariko amafaranga yo barayanga faranga yo barayanze izo miliyoni 3 baravuga bati muzisubize yo mugende muyaterateranye yuzura imishahara yacu muyituzanire bamwe rero mu bakinnyi banze kujya ihuye ndetse yewe muri iki gitondo Rayon Sport yari iteganyijwe guhaguruka i Kigali yerekeza ihuye bagomba guhaguruka ku isaha ya 2 bisi irabategereza irababura bahagurutse ku saha y'isatanu zirenga iminota berekeza ihuye ariko bagenda batari kumwe n'abakinnyi bamwe b'inkingi za mwamba b'ikipe ya Rayon Sport bamwe muri abo bakinnyi harimo nka Ndizeye Samuel bivugwa ko yaba yaramaze gusinyira ikipe ya Police Football Club akaba ari umudefenseur vice captain w'ikipe ya Rayon Sport Ndizeye Samuel asoje amasezerano muri Rayon Sport nyuma yo kwimaramo imyaka igera kuri 4 akaba yarasoje amasezerano ndetse akaba rwose binavugwa ko byaba byararangiye yaba arimo gukina ariko afite amafaranga ya Police FC ndetse yaramaze no kubasinyira
undi rero akaba ari rwatubyaye Abdul, uwo ni kapiteni wa Rayon Sport. Bivuze ngo Rayon Sport yahagurutse Kigali idafite kapiteni ndetse na vice kapiteni wayo akaba ari rwatubyaye Abdul. Uyu nawe akaba yavuze ko rwose adashobora guhaguruka I Kigali yerekeza mu mujyi wa Huye muri lokale ya Rayon Sport, aho bagombaga no gukorera imyitozo kuri uyu munsi ndetse no ku munsi w'ejo mbere yo gukina match kwa gatandatu. Akaba rero nawe yanze kuba yakerekeza Huye adahawe amafaranga. Hanyuma undi wanze kugenda na rwatubyaye Abdul we, by the way, akaba asigaje amasezerano y'umwaka umwe. Bivuze ngo nko kuri Samuel we birumvikana, ntabwo ntekereza ko kuba atazakomezanya na Rayon Sport kuba yakwivumbura ngo bamuhe amafaranga ye sezo irangiye asoje amasezerano. Ndumva byaba wenda bifite nka rezo, nubwo n'abandi bifite rezo, ariko abakinnyi basoje amasezerano baba banavuga bati bashobora no kuzatwambura, reka twigendere bazatwambure, wenda ba reka tugire gutya tuvuge tuti tugiye kwivumbura nibura batwishyure kugira ngo tutazagenda batwambuye. Ariko nka rwatubyaye we kapiteni wa ekipe afite n'amasezerano y'umwaka, urumva ni kimwe mu bintu bitarimo gushimisha ba Rayon. Hanyuma undi mukinnyi wanze kugenda ni uwo bita Ngendahimana Eric Gasongo. Uyu nguyu nawe akaba asoje amasezerano kuko yari yasinye umwaka umwe niba nibaka neza, gusa nawe akaba yanze kugenda. Uyu musore wari wazanye na Haringingo Francis Christian bavuye muri Kiyovu Sport akaba yanze kujya gukina iyi finali. Ngendahimana Eric akaba yaherukaga gukina finali y'igikombe cy'amahoro 2015 ubwo murabyibuka Rayon Sport yatozwaga na Kayiranga Jean Baptiste. Ngendahimana Eric ya kiniraga ikipe ya Police FC itozwa na André Kasambungo, akaba rero ari nawe watsinze igitego icyo giye kuri finali. Police itwara igikombe cy'amahoro cyayo cya mbere, ari nacyo gikombe rukumbi igira mu mateka yayo. Ngendahimana Eric rero nyuma y'imyaka isaga umunani akaba yarabonye amahirwe yo kongera gukina finali ya Peace Cup, gusa akaba nawe ari ku rutonde rw'abakinnyi banze kujyana na Rayon Sport. Hanyuma undi mukinnyi wanze kujyana na Rayon Sport akaba ari Isaac Mitima. Uyu nawe akaba asoje amasezerano, ni umukinnyi byavuzwe ko afite ama offer yo kujya mu makipe nka za Sherifi zo ku mugabane w'i Burayi, ariko bikaba ngo ikibazo cyarabaye ibyangombwa, cyane cyane ko ngo ambasade ya Sherifi iba ambasade yaboneramo visa imwerekeza ku mugabane Burayi, akaba ari mu gihugu cya Misiri. Bikaba rero byarakomeje kugorana Mitima Isaac, yakabaye ubundi yaranagiye ku itariki 25 z'ukwezi kwa gatanu, ariko aracyari mu Rwanda ndetse akaba yari ari gukora imyitozo muri Rayon Sport ndetse anakina na match za nyuma za shampiyona. Akaba rero ari ku rutonde nawe rw'abakinnyi banze kujyana na Rayon Sport ihuye kwa ko batarahabwa umushahara. Undi wanze kugenda rero ni Kizigenza w'iyi kipe, akaba ari Isomba Willy Reyandre Onana, akaba ari umunyakameruni. Binavugwa ko yashatswe n'ikipe y'igihugu y'u Rwanda Amavubi, ariko agaca akayabo Ministeri ya Sport ndetse na Ferwafa akamubwira bati byihorere igendere, ntago twaguha aya mafaranga, ntago uri kuri level yo guhabwa ibihumbi 80 by'amadolari. Isombe rero Willy Leandre Onana akaba we ngo kuwa gatandatu yari afite flight ya nijoro mu ijoro burya mu rukera rwo ku cyumweru, yagombaga kuzakinura mukino yazinze ibikapu ahita aza I Kigali afata rutemikirere yerekeza iwabo muri Kameruni ajya mu biruhuko. Uyu rero nawe akaba asoje amasezerano, bikaba bivugwa ko ashakishwa n'amakipe yo muri Tanzania arimo nka Simba, bikanavugwa ko ngo yaba mu gihe ikipe ya APR Football Club yabikoresha abanyamahanga ngo ari umwe mu bo yaheraho. Bikaba rero uyu nguyu nawe yavuze ati jyewe ndashaka guhita nisubirira iwacu muri Cameroon, nimutama amafaranga yanjye rwose ntabwo nza gukina uyu umukino. Bamwe rero mu bakinnyi batunguranye bemeye gukina uyu mukino nubwo batarahabwa amafaranga ni umusore Hertien Nzinga Ruvumbu, akaba ari umwe mu bakinnyi b'abanyamahanga bemeye kujya gukina uyu mukino. Undi ni Joachim
Ojela, uyu nawe akaba yajyanye n'abandi umugande watijwe n'ikipe ya hariya ya Villa. Hanyuma undi mukinnyi ni Musa Esenu, nawe usoje amasezerano muri Rayon Sport, nawe akaba yemeye kugenda. Abo bose mvuze n'abakinnyi basoje amasezerano. Undi mukinnyi wabashije kugenda ni Musa Kamara, umaze n'igihe kinini adakoreshwa. Hanyuma na Mbirizi Eric, nawe akaba yemeye kugenda. Muri rusange rero abakinnyi 30 Rayon Sport isanzwe ifite, hakaba hemeye kugenda ubwo n'abakinnyi 29 kubera ko Ramadan Kabwili we maze kuba yisubirira iwabo muri Tanzania. Akaba rero mu bakinnyi 29 hemeye kugenda abakinnyi 23, abandi 6 barimo na Rafael Osaruwe, umunya Nigeria, nawe akaba atagiye. Ubwo rero ikipe ya Rayon Sport akaba ari yo situation iri guteguramo umukino. Ubwo aba basore bakaba banze rwose kuba bakwerekeza hariya mu karere ka Huye. Akaba rero ari ibyo ngibyo biri kuvugwa muri Rayon Sport. Turakomeza dukurikirane turebe, bamwe bakanavuga ko in case cyase mu gihe abasore babona amafaranga yabo bahita berekeza hariya ihuye, ariko Rayon Sport nayo ikavuga ko umukinnyi utari buze kurara muri lokale uyu munsi ihuye ntabwo azagaragara ku mukino bazakinamo n'ikipe ya APR Football Club. Abareyo nuko nguko ibintu bihagaze muri ekipe yanyu. Ubwo rero turakomeza dukurikirane n'izindi trend. Iyi ngiyi nabwiye ngo ni Discovery Magic, akaba ari channel izagikugezaho amakuru agezweho muri sport ndetse na trend cyase n'ibirimo kugarukwaho cyane mu isi y'imikino.